abo dutangiranye gahunda yacu yo kwiga icyigisho cy'uyu munsi, ingingo y'uyu munsi, turabasuhuje kandi tubahaye ikaze. Ndagira ngo mbibutse yuko ingingo yacu turi kwiga, icyigisho turi kwiga muri iki gihembwe, ari intambara ikomeye. Uyu munsi tukaba dufite ingingo ivuga ngo umubumbe w'isi ugerwaho n'intambara, nicyo cyigisho cya none. Umwigisha w'uyu munsi ni Kamanzi Alphonsine, tukaba turi dushimira kandi Claudine waturirimbiye, waririmbiye Imana natwe tukaboneraho, ndetse na Epiphany umaze kudusengera. Umwanya rero ni uwa Kamanzi ugiye kutuyobora mu cyigisho, nyuma araza kuduha umwanya wo gutanga ibibazo ndetse n'inyunganizi. Murakoze cyane, mu gihe kigera ku 30 turibwira yuko igahunda tuba tuyisoje. Murakoze cyane. Kamanzi, umwanya ni uwawe. Murakoze. Ndabasuhuje mu izina rya Yesu, amahoro atangwa na we abane natwe. Nk'uko tumaze kubibwirwa, turi kwiga icyigisho kivuga intambara ikomeye. Tugeze ku cyigisho cya gatatu, uyu munsi wa gatatu, ku cyigisho cya mbere cy'umwari dutangiye. Iki cyigisho kiravuga ngo umubumbe w'isi ugerwaho n'intambara. Umwanditsi yakomeje avuga ati, igihe Imana yaremaga isi, yayiremye itunganye. Bibiliya ibivuga neza igira iti, Imana ireba ibyo yaremye byose nuko byari byiza cyane. Nta kizinga cy'icyaha cyangwa ikibi cyabonekaga aho ariho hose. Ariko Imana yahaye Adamu na Eva wa mudendezo wo guhitamo nk'uwo yari yarahaye Lusuferi. Ntiyashakaga ibyiganano umuntu bidatekereza kuri iyi si nk'uko itabishatse mu ijuru. Nk'uko twabibonye, Imana yaremanye abamarayika umudendezo kandi yifuzaga ko n'uwo muntu nawe agira umudendezo. Ntago yifuzaga ko umuntu yabaho uyobowe cyangwa utegekwa mu bintu byose, ahubwo Imana yashakaga ko umuntu uko yamuremye mu mudendezo we ahitamo icyo yifuza kandi icyo ashaka. Nuko Imana rero yaremye umuntu. Ikindi, Imana ibyo yaremye byose byari byiza mbere y'uko icyaha kibaho. Imana yarabirebye ibona ko ari byiza, ngo nta kibi cyagaragaraga mu byo Imana yari yararemye, ngo byose byari byiza. Umwanditsi akomeza avuga ngo mu kuri yakomeje inzira yayo mu kwerekana neza uyu mudendezo. Iyo ni Imana yakomeje inzira yayo yo kwerekana uwo mudendezo, kuko tuturutse hejuru tubona yuko yahaye uwo muntu uyu mudendezo, itashatse ko haba ibyiganano umuntu bidatekereza. Yakomeje rero inzira yayo mu kwerekana neza uyu mudendezo. Yashyize igiti mu busitani bwa Edeni, maze ikita igiti cy'ubwenge bumenyekanisha icyiza n'ikibi. Yanabwiye Adamu na Eva kuko yashakaga yuko bamenya ko bafite umudendezo wo guhitamo. Nta kimana yahishe uwo muntu, yamubwiye byose kuko yari yaramuremanye umudendezo wo guhitamo icyo ashaka, ndetse imubwira n'ibyakiriya giti yashyize hagati mu ngobyi ya Edeni, kuko cyari igiti kimenyekanisha icyiza n'ikibi. Nta banga rero yahishe Adamu na Eva, kandi nta nubwo yigeze yifuza kubategeka ngo ibakoreshe ibyo yo ishaka bo badashaka. Yakomeje rero wa mudendezo waremanye umuntu, ibabwira iby'icyo giti kugira ngo bo mu mudendezo wabo bazabashe guhitamo icyo bumva kandi bashaka. Ntabwo Imana yigeze turema rero mu buryo bw'amarobo ngo dukore tubwirijwe cyangwa dutegetswe, yifuje ko tuyikunda mu mudendezo wacu, mu bushake bwacu, idashyizeho agahato, itaduhatiye, itadufashe ku ngufu, itatuyoboye mu bundi buryo bundi, ahubwo mu buryo bwo kuyikunda cyangwa se mu buryo bwo kuyumvira, tubikuye ku mutima wacu n'ubushake bwacu. Satani yaje kuri icyo giti, maze kuko Eva yarimo agendagenda aho ngaho, Satani aramubwira ati, gupfa ntimuzapfa. Twibuke neza yuko Imana yari yabwiye Adamu na Eva ko niba barya kuri icyo giti bazapfa. Ariko noneho Satani abwiye Eva yuko bo batazapfa. Dukomeze twumve uko byaje kugenda. Kuko Imana, uyu ni Satani wakomeje abwira Eva, kuko Imana izi yuko ku munsi mwaziriyeho
amaso yanyu azahweza mugahindurwa nk'Imana mukamenya ikiza n'ikibi. Ese ubu koko mu by'ukuri Eva aya magambo Satani yamubwiraga afite n'iby'Imana yamubwiye, aha ngaha bigaragara nk'uko Satani yateye confusion abamarayika mu ijuru. Aha nabyo yari agiye gushyira yari atangiye gushyira mu muntu cyangwa se gushyira muri Eva gutangira gukekeranya, kandi mu by'ukuri ibyo bari barabwiwe n'Imana bumvaga barabyakiriye kandi bakumva ni byiza. Ariko Satani aha ngaha yari atangiye guhindura iby'Imana yababwiye, nta gushidikanya hano Eva yagombaga guhita atangira kwibaza no gutekereza ngo gupfa ntimuzapfa, kuko Imana izi yuko ku munsi mwaziriyeho amaso yanyu azahweza mugahindurwa nk'Imana mukamenya ikiza n'ikibi, nk'uko tubibona mu itangiriro igice cya gatanu umurongo wa kane n'uwa gatanu. Mu yandi magambo uwo ni Satani ugikomeza, nimurya kuri iki giti muzaba mwinjiye mu bundi buzima bushya, muzatangara, muziyumvamo umunezero mutigeze mumenya mbere. Eva rwose, Eva rwose hari icyo Imana yabahishe. Ubu ni Satani wari ukibwira Eva, dore itunda rifate maze urirye. Aya magambo ni amagambo Satani yakomeje kubwira Eva bagiranye ikiganiro. Nuko kandi dusoje n'amagambo arimo abwira Eva ngo nafate itunda rirye, ngo Imana ngo hari ibyo yabahishe, ngo niba rya kuri icyo giti bazagira ubundi buzima. Ariko nk'uko nk'abasomye ijambo ry'Imana twabonye ko Eva yaje kumvira Satani, ese koko Eva icyo yari akeneye kirenze icyo Imana yamuhaye cyari iki? Bigaragara ko nawe muri we yahise agira umutima nk'uko wa Satani yagize wo gushaka gufata umwanya w'Imana. Aha naho rero Eva ngo yashatse kuba nk'Imana, ageze nayibaje se Eva we yumvaga akeneye iki ko babaga mu ngo bya Edeni, Imana yarabahaye byose kandi Imana baganira nayo bafite umudendezo bafite amahoro bafite umunezero, ese niki cyateye aba babyeyi bacu ba mbere gukora ikintu nk'iki ngiki? Hano Satani yaramubwiye ngo nafate itunda rirye. Mwanditsi yarakomeje atubwira ati ubwo Eva nyuma yaho na Adamu bari bamaze guhitamo gutyo bafunguye umuryango Imana yashakaga ko bagombaga guhora bakinze iteka. Wari umuryango ufunguriwe icyaha, umuryango ufunguriwe imibabaro, indwara z'umutima n'izindi n'urupfu. Imana nta kitari yarakoreye umwana w'umuntu kugira ngo imurinde kugwa mu cyaha. Tubwirwa neza ko Imana yajyaga ibatumaho abamarayika ndetse nayo ikabaganiriza ikababwira iby'icyo kiremwa cyakoze icyaha cyacumuye. Ababyeyi bacu ba mbere ayo makuru bari bayafite kandi bari bayazi. Nuko kandi Imana irangije ibaha itegeko irababwira ngo mu ngobyi zose ibiti byose mujye mufata ibyo mushaka, ariko igiti kimenyekanisha icyiza n'ikibi ntimuzagikoraho kuko ni mu gikoraho no gupfa muzapfa. Ariko turangije tubonye yuko ubwo Satani yegeraga Adamu yamwumvishije ko Imana yababeshye. Nyamara icyo Imana ngo yashakaga yagira ngo bazahore bafunze uwo muryango uzabasha wari kubasha kunyuramo Satani yabashaga kunyuramo igihe bari kwemerera gukora ibyo Satani abasaba bakagomera Imana. Nk'uko twabibonye rero aha ngaha uyu muryango warafunguwe bemera kumvira Satani icyo yababwiye, bananirwa kwakira ibyo Imana yababwiye cyangwa se urukundo Imana yari bafite n'umubano n'umushyikirano bagiranaga nayo. Ntekereza ko bari bazi iyo Mana ko ari ishobora byose, ntekereza ko bari bazi ko iyo Mana ari umuremyi wa byose. Barangije bemerera ikiremwa Satani cyacumuye ku Mana kikayigomekaho, bamukingurira ubugingo bwabo cyangwa bamukingurira imitima yabo. Nuko icyaha kinjira muri bo, kimaze kwinjira muri bo gikwira isi yose, kandi uwo muryango Imana yarifuzaga ko rwose batazigera bawufungura. Ariko umuryango urafungurwa, bemera gukorera Satani, bemera ibyo ababwira, nuko icyaha kirinjira n'ingaruka zacyo zose, kandi gikwira isi yose kugeza n'ubu ngubu, ndetse kizana n'urupfu. Epfo hari amagambo aratubwira ngo dusome itangiriro igice cya gatatu umurongo wa mbere kugeza ku wa gatatu. Reka tuhasome twumve icyo turimo tuhabwirwa. Itangiriro igice cya gatatu umurongo wa mbere kugeza kwa gatatu aravuga ngo, umutwe w'amagambo aravuga ngo inzoka yoshya Eva.
inzoka yarushaga uburiganya inyamaswa zo mu ishyamba zose Uwiteka Imana yaremye. Ibaza uwo mugore iti, ni ukuri koko Imana yaravuze iti, ntimuzarye ku giti cyose cyo muri iyi ngobyi? Uwo mugore arayisubiza ati, imbuto z'ibiti byo muri iyi ngobyi twemererwa kuzirya, keretse imbuto z'igiti kiri hagati y'ingobyi nizo Imana yatubwiye iti, ntimuzazirye, ntimuzazikoreho, mutazapfa. Batubwiye ko dusoma n'irindi somo riri mu Baroma igice cya gatanu umurongo wa 12. Abaroma igice cya gatanu umurongo wa 12 aravuga ngo, umutwe w'amagambo yaho aravuga ngo, Yesu yaturokoye iteka ryazanywe n'igicumuro cya Adamu. Kuko bimeze bityo, nk'uko ibyaha byazanywe mu isi n'umuntu umwe, urupfu rukazanwa n'ibyaha, niko urupfu rugera ku bantu bose, kuko bose bakoze ibyaha. Urupfu rwageze ku bantu kubera ko bakoze ibyaha. Baratubaza ngo, ni iki aya magambo ahuriyeho? Sobanura ingaruka zirenze z'icyaha zigera ku nyokomuntu yose. Turakiganiraho tumaze gusoma ibikurikiye dusoza. Urufatiro rw'icyaha rushingiye ku kwigomeka ku Mana. Urufatiro rw'icyaha rushingiye ku kwigomeka ku Mana. Twabibonye haruguru, umuryango icyaha cyinjiriyemo ni uko ababyeyi bacu ba mbere batigeze bumvira icyo Imana yari yababwiye. Ku bw'ibyo rero, icyaha n'ahandi cyaturutse ku kugomera Imana cyangwa kugomera itegeko ry'Imana. Aho rero ni rwo rufatiro rw'icyaha rushingiye ku kwigomeka ku Mana. Icyaha kidutandukanya n'Imana. Kuba Imana ari isoko y'ubugingo, gutandukana nayo bijyana ku rupfu. Ibyo byose ibyo twese natwe turabizi. Iyo tutandukanye n'Imana, iyo tugomeye Imana, byanga bikunda ni urupfu. Kuko ubuzima tububona iyo turi mu Mana, kuko niyo iduha ubuzima niho dukura kubaho. Kiganisha kandi ku guhangayika, ubwigunge, uburwayi n'ubumuga. Umubabaro tubona muri iyi si yacu ni ingaruka idashidikanywa yo kuba mu isi yayogojwe n'icyaha. Ariko ibi ntibivuga ko igihe cyose duhura n'imibabaro kuko twakoze icyaha. Nubwo mu by'ukuri tubona neza ko imibabaro duhura nayo cyangwa se ingorane duhura nazo zakomotse ku cyaha, ko ntabwo ibyo tubona byose cyangwa ibyo duhura nabyo muri ubu buzima bitugoye cyangwa bitubabaje bidutera kumererwa nabi, ntabwo ari uko tuba twakoze icyaha. Ahubwo bivuga ko buri wese muri twe yagezweho n'imibereho y'umubumbe wayogojwe n'icyaha. Izi ngaruka z'icyaha twese zitugeraho, yewe zigera no ku byaremwe byose, kubera yuko icyaha cyageze mu isi. Waba utagikoze, ingaruka zacyo nizo zabura kukugeraho. Kuko tubona ko n'ingaruka z'icyaha ababyeyi bacu ba mbere cyageze no ku bimera, kigera no ku nyamaswa, kandi nyamara cyari cyakozwe n'umuntu. Bivuga ngo rero isi yose yahuye n'ingaruka z'icyaha. Natwe rero cyangwa ibiri ku isi byose bigerwaho n'izo ngaruka z'icyaha, atari uko byakoze icyaha, ahubwo ari uko iyi si turimo nyine yamanukiwe n'umwanzi. Ku bw'ibyo rero, akaba ariyo mpamvu ibyaremwe byose byahuye n'akaga ko kugerwaho n'ibibazo cyangwa n'ingorane bitewe n'icyaha cyaje mu isi, umuryango umwana w'umuntu yafunguriye Satani, bigatuma twese duhura n'icyo kibazo. Batubwiye gusoma mu itangiriro igice cya gatatu umurongo wa 15. Itangiriro igice cya gatatu umurongo wa 15. Aravuga ngo, nzashyira urwango hagati yawe n'uyu mugore no hagati y'urubyaro rwawe n'urwe. Ruzagukomeretsa umutwe, nawe uzarukomeretsa agatsinsino.
wongeye kutubwira gusoma mubare wi igice cya gatanu umurongo wa gatanu n'uwa gatandatu wa gatanu n'uwa gatandatu havuga ngo kandi niyemenyeho urubanza rwa kimwe cyo muri byo yature ibyaha yakoze azanira Uwiteka igitambo cye cyo gukuraho urubanza rw'icyaha yakoze cy'umwagazi wo mu mukumbi w'umwana w'intama cyangwa w'ihene ho igitambo gitambirwa ibyaha umutambyi amuhongerere intungano y'icyaha yakoze wongeye kutubwira gusoma isomo riri muri Yohana igice cya mbere umurongo wa 29 Yohana igice cya mbere umurongo wa 29 aravuga ngo utwo amagambo aravuga ngo Yohana yita Yesu umwana w'intama w'Imana bukeye bwaho abona Yesu aza aho ari aravuga ati nguyu umwana w'intama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi bakatubaza ikibazo kivuga ngo ni irihe sezerano Imana yahaye Adamu na Eva mu busitani bwa Edeni nyuma y'uko bacumuye ryagombaga kubazanira ibyiringiro no kwiheba kwabo ni uwuhe murimo yatangije muri Edeni wagombaga kubereka no mu binyejana byakurikiyeho umuti w'ikibazo cy'icyaha ese ni irihe sezerano Imana yatanze yahaye Adamu na Eva mu masomo tumaze kubona reka nsoma andi magambo make baduhaye mu busobanuro hariya hanyuma tuganire kuri iki kibazo hari amagambo nifuje gusoma ku mahame baduhaye muri amahame shingiro tugira 28 y'ukuri kwa Bibiliya ihame rya 8 ihame shingiro rya 8 n'ihame shingiro rya 7 hanyuma tuganire kuri iki cyigisho ndasoma vuba kugira ngo atware umwanya munini inyoko y'umuntu yose iri mu ntambara ikomeye iri hagati ya Kristo na Satani kandi yongeye ku mico y'Imana ku mategeko yayo n'icyubahiro cyayo mu isanzure no mu byo yaremye byose iyo ntambara yatangiriye mu ijuru igihe ikiremwa cyari gifite umudendezo wo guhitamo cyishyize hejuru maze gihinduka Satani umwanzi w'Imana hanyuma ateza ubwigomeke umugabane umwe w'abamarayika yatangije umwuka wo kwigomeka muri iyi si igihe yashukaga Adamu na Eva ingaruka y'icyo cyaha cy'inyoko muntu yabaye kwangirika kw'ishusho y'Imana mu muntu guhinduka kw'isi yaremwe no kurimbuka kwayo mu gihe cy'umwuzure mu maso y'ibyaremwe byose iyi si yahindutse ikinamico y'intambara rusange kandi iherezo ryayo rikazagaragaza gutsinda kudasubirwaho kw'Imana y'urukundo izigarurira iyi si by'iteka ryose kugira ngo afashe ubwoko bwayo muri iyo ntambara Yesu yohereje mwuka muziranenge n'abamarayika bera kubuyobora kuburinda no kubakomeza mu nzira y'agakiza iri ni ihame rya 8 ihame shingiro rya 8 ihame shingiro rya 7 rero rivuga kuri kamere y'umuntu umugabo n'umugore baremwe mu ishusho y'Imana buri wese afite umwihariko w'ibimuranga ubushobozi n'umudendezo byo gutekereza no gukora ntago baremanywe umudendezo buri wese yari afite umubiri ubugingo n'umwuka bigize ubumwe budatandukana kandi ubuzima bwe bugengwa n'Imana kimwe no guhumeka ndetse n'indi mibereho ye yose igihe ababyeyi bacu ba mbere basuzuguraga Imana banze kugengwa nayo nuko baragwa bava ku mwanya wo hejuru bari bafite munsi y'Imana ishusho y'Imana bari bafite irangirika bahinduka abantu bapfa aba bakomotseho basangira iyo kamere yaguye bagerwaho n'ingaruka bavuka bafite intege nke no kubogamira ku kibi ariko Imana
ibinyujije muri Kristo yunze abari mu isi nayo kandi ikoresheje mwuka wayo igarura mu bantu bapfa ishusho y'uwabaremye igihe bihannye nk'abaremewe guhesha Imana icyubahiro bahamagarirwa kuyikunda gukundana hagati yabo no gufata neza ibibakikije. Iri ni ihame rya munani. Hanyuma amagambo yo hepfo akavuga ngo uwiga Bibiliya akwiriye kuyibona nk'igitabo cyuzuye kandi akamenya ko ibice biyigize bifitanye isano. Akwiriye kumenya insanganyamatsiko remezo ya Bibiliya, akamenya umugambi Imana yari ifitiye abantu kuva katanga ka mbere, akamenya uko intambara ikomeye hagati y'icyiza n'ikibi yadutse kandi akamenya n'iby'umurimo wo gucungura umuntu. Akwiriye gusobanukirwa n'imiterere y'amahame abiri arwanira kugenga abantu kandi akamenya gutahura imikorere y'ayo mahame mu byanditswe byera, amateka n'ubuhanuzi kugeza ku kurimbuka gukomeye guheruka. Akwiriye kubona uko iyi ntambara ikomeye yinjira mu ntambwe yose y'ubuzima bwa muntu, akabona uburyo mu kintu cyose gikorwa mu buzima asanga we ubwe akigaragarizamo imigambi y'umwe imigambi y'umwe mu bahanganye muri iyi ntambara cyangwa undi. Abona kandi uko yaba abishaka cyangwa atabishaka, ibyo akora bihamya uruhande ahereramo muri iyo ntambara. Iyi ntambara tuyirimo twanze dukunze, mu byo dukora byose bya buri munsi, mu mibereho yose turimo, tuba tugaragaza neza uwo dukorera uwo ari, uko byagenda kose, twabyemera tutabyemera, uko twabigira ko ariko kose, mu by'ukuri intambara tuyirimo dukwiriye twese kumenya ayo makuru cyangwa se tukabimenya muri ubwo buryo, kugira ngo tubone ko natwe turwana iyi ntambara twisunze Yesu Kristo. Icyigisho cy'uyu munsi rero nahanyirangirije, reka mbasubize ijambo hanyuma tuganire kuri ibi bibazo byombi bibiri birimo ahangaha. Imana ibahe umugisha. Murakoze. Nawe Imana iguhe umugisha Kamanzi, urakoze cyane kutuyobora muri iki cyigisho. Mbere yuko twinjira kuri biriya bibazo, hari akandi kantu natekereje kuri iki cyigisho nifuza yuko twinjiramo muri ziriya ngingo, muri ariya masomo bagiye baduha. Iyo turebye mu gice cya mbere cy'itangiriro, tubona Imana irema ikagenda ivuga ibyaremye ngo ni byiza, iravuga ngo ni byiza, ibyiremye ikavuga ngo ni byiza, imaze kurema n'umuntu ngo Imana irebe ibyaremye byose nuko byari byiza cyane. Itangiriro igice cya mbere 31. Mu gice cya kabiri hazamo isabato no gushyingira Adamu, ikamuha umugore mwiza cyane, Adamu agasiga akamuvuga, avuga ati ni igufwa ryo mu magufwa yanjye n'akara ko mu mara yanjye. Ibintu nk'ibyo, amagambo meza cyane kuvuga, bari bishimye cyane. Ariko noneho iyo bigeze mu gice cya gatatu, inkuru irahinduka, hahita hazamo inzoka. Ukuvuga iby'inzoka rero, Mose wanditse igitabo cy'itangiriro yarazanye ishusho nshya mu nkuru, ikaba mu by'ukuri yaragize uruhare rukomeye cyane mu byakurikiyeho mu mateka y'isi. Mose yarekeye aho kuvuga ibya paradiso yari nziza cyane itunganye, maze ahita atangira kuvuga inkuru yo kugwa. Bikaba rero byaratumye iyi si dutuyeho ihita ihinduka, irekera aho kuba ahantu h'umunezero, urukundo no gutungana, ihinduka isi y'umubabaro, urwango n'ibibi byose n'ubukozi bw'ikibi. Iriya nzoka tubwirwa twasomye ko ngo yarushaga uburiganya inyamaswa zo mu ishyamba, niko batubwira ariya mu gice cya mbere ku murongo wa mbere. Kuvuga ko yari ifite uburiganya bishatse kuvuga ko mu by'ukuri yari ifite imiterere itandukanye n'izindi nyamaswa. Inzoka yari imwe mu byaremwe byiza cyane, ndetse mu by'Imana yaremye yari nziza, yari muri bya biremwe Imana yavuze ngo ni byiza, ndetse ni byiza cyane. Ariko ikibabaje ni uko yaje kuba mbi. Ububi bw'inzoka tubona muri iki gihe cya none ntabwo buhuriye yuko yari ifite inenge mu iremwa ryayo, kimwe n'uko na Adamu na Eva kuba baracumuye cyangwa se umuntu yaraguye, ari uko hari akanenge mu iremwa rye, nk'uko produit y'uruganda cyangwa se igikoresho runaka gikorwa n'uruganda kikaba cyasohoka kitameze neza. Oya, ntabwo mu ruganda rw'Imana nta kintu na kimwe kigeze gisohokamo kitujuje ubuziranenge. N'inzoka ye yari yujuje ubuziranenge. Ubu bituyibonana muri iki gihe cya none
ni ingaruka zo kugwa k'umuntu kiriya genyine n'umuvumo wakurikiyeho aho bihuriye n'uko ari imwe mu mico yari ifite ubwo yaremwaga ahubwo inzoka yabaye igikoresho imana satani yanyuzemo mu kugusha umuntu ni nayo mpamvu mu by'ukuri na satani ubwo yaje kwitwa inzoka nuko ngo yegera umugore twasomye ko eva ngo yari arimo agendagenda wenyine satani yakoresheje inzoka nk'igikoresho cyo kwegera eva burya biroroha buri gihe kwegera umuntu gukora iki kwemeza umuntu gukora ikibi igihe yitandukanije n'ibimukingira cyangwa se yitandukanyije n'abamukingiraga n'abamuhoraga hafi ibyo byabaye kureva ibi rero nibwo uzabona umwana ava nk'iwabo yari umwana w'umukristo wo mu itorero wigishijwe gusenga ariko akagira atya akajya kwiga akava iwabo akajya kwiga kure y'iwabo yagerayo nyuma y'igihe runaka ugasanga imico ye yarahindutse asigaye yitwara nabi nibwo uzabona umuntu yari umukristo mwiza akiri ahantu hatuma ajya gusenga ajya mu rusengero akaba mu itorero ariko yagira atya akajya kure ahantu atongera kubona gahunda z'amasengesho ugasanga nyuma y'igihe runaka yahindutse undi wundi ibi rero dukurikije ibyabaye kuri eva ni byiza kuguma mu ruzitiro ni byiza kuguma kugumana n'abantu badukingira ni byiza kutikuraho abana bacu cyangwa se abantu bacu ngo tubohereze ahantu tuzi ko batazabasha gukomeza kubona rwa ruzitiro cyangwa se uburinzi batazakomeza kubona amasengesho ngo ajye kwiga ahantu uzi neza ko atazabona y'urusengero cyangwa se n'abamutera umwete muri izo gahunda ni ikibazo gikomeye cyane iyo eva aza kugumana n'umugabo we kubana n'umugabo we cyangwa se presence y'umugabo we yari kumubera uburinzi yenda iriya nkuru iba yaragize iherezo rindi ritari iryo tuzi inkuru ya damu na eva ntabwo iba yarasoje mu buryo tuzi iba yarabazwe ibarwa ukundi ariko kenshi usanga nyine abantu bigiraho bashaka bakajya kure yahabashaga kubaproteja naho kiramwegera ngo ni ukuri koko imana yaravuze ngo nimuzarye ku giti cyose kiri muri iyi ngobyi satani mu by'ukuri yamuvugishije yibarisha ikibazo cyagaragaraga ko ari ikibazo kitarimo uburyarya ikibazo cy'umuntu uri inosa ariko cyuzuyemo ubucabiranya bwinshi cyane satani yashakaga ko amagambo ye abamo urujijo umugambi we warigaragazaga yashakaga kubiba gushidikanya mu mutima wa eva ku bijyanye n'amagambo nyayo ndetse n'ubusobanuro nyabwo imana yatanze mu itegeko ryayo by'umwihariko ku bijyanye no gushyira mu gaciro no gutungana kwa ririya tegeko n'ubuziranenge bwa ririya tegeko ariko se buriya hari itegeko ryari rimeze neza ra eva nawe arasubiza ati imbuto z'igiti cyose z'ibiti byo muri iyi ngobyi wemerewe kuzirya birumvikana ko eva yumvise ikibazo mu buryo bw'uko satani yari amubwiye ati ngo nta rubuto na rumwe mwemerewe kurya aha ngaha muri iyi ngobyi ariko aho kugira ngo ahite ahunga ahindukira ku kanya yumvise ijambo nk'iryo ngiryo anaryumvanye inzoka kandi inzoka isanzwe itavuga aho kugira ngo ahite ahindukira yirukanke asanga umugabo we yakomezanyije ikiganiro arisekesha ati ariko inzoka nawe uransekesha ariko se ibaze arimwinyuza aganira nayo kandi mu by'ukuri yagaragaje ibimenyetso bihikaze inzoka ngo bakomeze ikiganiro bakomeze baganire aha rero natekereje sanga ari muri ubu buryo ujye umuntu ajya aganira n'undi ariko akamubwira amagambo asa n'ashaka kumugusha mu cyaha aho kugira ngo ahite amuhunga ajya amugendera kure kubera ko yamwumva nyenda amagambo y'ubuhehesi ahubwo akajya akomeza kuganira nawe kugeza ubwo azamugusha mu cyaha igihe rero twumvise amagambo nk'aya ngaya cyangwa se ibitekerezo biganisha ku cyaha umuti ntabwo ari uguhagarara ngo utange ikaze useke umwenyure uhindure urwenya oya ni uguhunga inzoka iba yaje burya ntabwo ari uwo muntu uba uri kuvuga ni inzoka iba iri ni satani uba uri kumuvugiramo nk'uko yakoresheje inzoka akayivugiramo burya ntitukajye duseka eva ariko buriya kuki atahunze kuki ati kuki yabonye inzoka ivuga ntagire ntawunge agakomeza kuganira nayo kandi natwe tujya tuganira na satani wanyuze mu muntu murakoze cyane ibitekerezo byanyu inyunganizi zanyu bihawe ikaze murakoze
mu minota mike dusigaranye. Hari ikibazo Ibibazo nagize. byanyu. Yego. Ikibazo nibajije ubwo nasomaga kino cyigisho, nibajije inzoka ko yaje guhanwa, ese iriya nzoka yari ifite uburyo bwo kuba nayo yakwangira ko Satani yinjiramo? Inzoka yarahanwe ku bwiza yari ifite ibuvanwaho, ndetse itegekwa kurya imikungu, umukungugu. Nuko ndibaza ntese iriya nzoka yari ifite ubushobozi bwo kutemerera Satani kugira ngo ihanwe? Ngaho nibagusubize. Herman, Claudine n'abandi mwese, aho nimusubize. Uko Satani yashutse ba bamarayika, bamwe yamanuye bitatu, kimwe cya gatatu cy'abamarayika yashutse akamanukanwa nabo, ni nako yashoboye no kwibanda kuri iriya nzoka nayo agashobora kuyishuka maze akayihangamo. Ariko abamarayika bo bari bafite ubwenge, Imana yarababwiye barumvise. N'umuntu nuko Imana yari yaramubwiye yaramuganirije, kandi umuntu abizi neza afite ubwenge bwo guhitamo. Ese inzoka yo hari ubwo bwenge yari bufite? Ese bwa rubwo Imana yigeze ibuganiriza ibyaremwe ngo ibibwire ngo Satani araje? Urumva aho ngaho, niyo mpamvu ndimo nibaza, kavuga ngo iyo nzoka se hari ntiyaba yararenganye, kubera yuko yo nta bwenge yari ifite bwo guhitamo, cyangwa se nta mudendezo wo guhitamo yahawe, nta bwenge yahawe. Njye aho ngaho numva inzoka ni Imana ntago yabiremye nk'uko yaturemye. Yaravuze ibiraba ngo nihabeho ibi, nihabeho ibi, nihabeho ibi. Ni ukuvuga ko byo byabayeho nta bwenge byari nta bwenge yari ifite bwo kumenya ngo uyu nguyu ndamufata cyangwa ngo uyu simufata. Ariko tunakurikije uburiganya bwa Satani, ntabwo ubwenge bwayo bwari bugeze ahantu ho kuvuga ngo uyu ni umushukanyi, ntabwo mwemerera kunyinjiramo. Dukurikije uko Imana yaremye umuntu, umuntu ikamu ngo yabuzeho gato ngo amere nk'abamarayika. Ubwo rero nkumva ko mu kurema ibindi byabayeho nta remwa ribayeho, kandi byagombaga gutegekwa ni n'umuntu, nuko ko byari munsi noneho kurushaho uko byategetswe byari bya. Twibuka ko amazina ya Adamu ariwe wabyise amazina, uvuga ko mu bushobozi bwabyo, mu bushobozi bwabyo, numva inzoka itaregejeje kuri urwo rugero rwo kuba yamenya guhitamo icyiza n'ikibi. Mwitangiriro igice cya gatatu umurongo wa mbere haranditse ngo Imana yarushaga uburiganya inzoka yarushaga uburiganya izindi nyamaswa zose mu ishyamba. Urumva rero ko ahangaha uburiganya bw'inzoka ni nk'aho ni amacakura yari yararemanywe, ntabwo n'ubwenge ariko nawe imaze gucumura. Ubwo se aho si igihe nyine yegera Eva, ahangaha nyine bagaragaza ko n'ubundi yari ifite uburiganya mu zindi nyamaswa zose zari zararemwe. Yari ifite ikintu yaremanywe kidasanzwe kurusha izindi nyamaswa. Ahubwo njye numvaga baravuze ko yari nziza cyane. Nagira ngo twongere dutekereze gatoya, twe guhita tujya kuri Satani cyangwa kunze ngo dutangire kuri Lusiferi. Nkuko twabibonye mu cyigisho cyahise, Lusiferi avuga ko byose ibintu byose Imana yari yararemye byari byiza. Ariko ntabwo kugeza ubu tuzi ukuntu byaje muri Lusiferi kugira ngo atangire kwibonamo ubwibone bumwinjiremo, noneho atangiye kugira gute kugumuka no kwigomeka ku Mana. Aho ntabwo turabimenya, ntabwo dushinzwe ko tuzabisobanukirwa. Noneho amaze kubwigomeka no kugumuka ku Mana no kujyana abamarayika akajugunywa hasi, amaze kujugunywa hasi rero igihe Lusiferi n'abakiri Lusiferi ahinduka Satani, azabazanye ashuka n'umuntu
bigendanira ko kandi Imana yari yarabwiye umuntu ati hari umumarayika wigometse nataye ku isi uhari ntazabashuke muzamugendere kure baha uruzitiro bashyira icyiza n'imbere ngo bazahitemo wa mudendezo wabo yari yabahanye aba ntekereza rero ko twarebera muri iyo kadire y'ukuntu ko ikibi cyaje kiza muri Satani ntabwo tuzi ukuntu cyinjiye naho kikiza muri Lusufero ntabwo tuzi ukuntu cyinjiyemo ariko noneho ingaruka turazibona nyine Satani ariko tukabona nk'uko babidusomeye muri Maroma kangahera batubwiye ngo cyane mu byaheshuwe ko umugore azayimena umutwe nayo ikazamuruma gatsinsino ariko akaba yagira uwo azagira gute azamuru iza azayimena umutwe tugira buriya bushobozi twebwe bwo guhitamo kandi twongera tuguzwa n'ijuru n'amaraso ya Yesu Kristo. Kuvuga ko inzoka yari ifite uburiganya ntabwo bivuze ko kiriya gihe ari bwa buriganya yagize nyuma y'icyaha, oya, ahubwo nuko bakoresheje ubusobanuro bwa butari bwiza cyane. Ahubwo hariya iyo usomye mu Giheburayo usanga barerekanya ko inzoka yari itandukanye, yari ifite imiterere iyitandukanya n'izindi nyamaswa zose, yasaga nayo ifite ubwenge kurenza izindi nyamaswa, kurusha izindi nyamaswa, ndetse yari nziza cyane. Nowera yabivuze, ndetse ngo Eva yakundaga kuyitegereza kenshi irimo iguruka. Inzoka kera yaragurukaga, ntabwo yakurukaga hasi, kuko gukururuka ni kimwe mu bihano, ni umwe mu mivumo yahawe nyuma yo kugusha, yo kwemera kuba igikoresho cyo kugusha umuntu. Ikibazo cyabajijwe ngo mbese inzoka yashoboraga kwanga? Hari undi ufite ikindi gitekerezo? Nshimye ibitekerezo byatanzwe. Hari undi watubwira ikindi gitandukanye n'ibyavuzwe? Ikigaragara cyo ni uko inyamaswa zose zahuye n'umuvumo, ntabwo ari inzoka gusa, byose inyamaswa zose zo mu ishyamba zagezweho n'umuvumo. Iyo urebye hari ikintu hari wari utangiye kuvuga ibyo Imana yavuze ngo nzashyira urwangano guhera ku murongo wa 15, ibintu birasobanuka. Imana irahindukira ikava ku nzoka nyamaswa ikajya ku nzoka nyayo, noneho ni Satani utangira kubwirwa nzagushyira urwangano hagati yawe n'uyu mugore n'urubyaro rw'uyu mugore, hagati y'urubyaro rwawe n'urubyaro rw'uyu mugore, ngo uzarukomeretsa agatsinsino kandi narwo ruzakumena umutwe. Ntabwo ari inzoka isanzwe, nubwo inzoka igira iruma na ku gatsinsino ntabwo ari inzoka isanzwe yari n'imibwirwa hariya, ahubwo ni inzoka mu buryo bw'amarenga. Ni uwakoresheje inzoka mu gushukana ni Satani wabwirwaga yuko Imana izashyiraho urwangano hagati y'urubyaro rwa Satani n'urubyaro rw'umugore, urubyaro rwa Eva ari narwo n'urubyaro rw'itorero ry'Imana. Uwo ni Yesu Kristo wavugwaga ko azamena umutwe w'inzoka, azamena umutwe wa Satani, kandi yarabikoze ku musaraba i Karuvari. Ibi biratujyana ku kibazo giheruka, kuko niho ririya somo ryaje. Ntabwo inzoka, kuvuga ngo inzoka yashoboraga kwanga, inzoka yabaye igitambo, Satani yarayikoresheje nk'igikoresho nk'uko yakoresha indi nyamaswa. Niyo yahisemo kuko ariyo nyamaswa yari azi ko Satani ntajya ategera umuntu mu bintu yanga, agutegera ahantu ukunda. Niba azi ko ukunda kujya yenda ahantu runaka, niba ukunda filime azagutegera muri filime, niba ukunda imiziki azategera ahantu ari ingusho nyine. Kandi nanone azagutegera mu muntu ukunda, umuntu akugushe rwose avuga amagambo y'inzoka nk'ayo inzoka yabwiye Eva, kandi ari umuntu mwari mumenyeranye. Imana Satani rero yategeye mu nzoka kubera yuko yari azi ko ari inyamaswa byoroshye yanyuramo bikoroha kugusha Eva. Yamutegeye ku gihe cyiza cyane, ahantu azaba ari wenyine, ni umugambi yacuze, kandi amutegera nanone mu kanyamaswa. Yari azi ko mbega yabasha gukoresha kagakurura Eva, kuko yagakundaga kukareba uko kaguruka gakora zigzag mu kirere. uh,
nta kindi gitekerezo cyangwa ikibazo, niba ntacyo twajya kuri kiriya kibazo cya nyuma mu cyigisho batubwiye ngo ni irihe sezerano Imana yahaye Adamu na Eva mu busitani bwa Edeni nyuma y'uko bacumuye ryagombaga kubazanira ibyiringiro? Ni ririya sezerano ry'uko hazabaho mu rubyaro rw'umugore, no kuvuga umucunguzi. Nicyo bari bategereje, Imana yabijeje ko nubwo muguye mbere y'uko birukanwa muri Edeni, barabwiye bati hazaza umucunguzi. Murebe Satani yagize ibyago bikomeye cyane, ibaza ubwo yari arimo yikuma ku gatuza avuga ati isi nayigaruriye jyewe, umuntu namugushije namurangije, Imana nzarebane nayo. Nuko cya kiremwa yaremye ntashaka nakirangije, nuko umudayimoni wari uri ku burinzi agahita avuga ati bose, agahita ahindukira ati databuja, bigenze bite? Ibintu byacitse, ati Imana iri kwa Adamu, byagenze bite? Satani ahita asimbuka arasohoka, n'abandi badayimoni baramukurikira, ba bamarayika be bibyegera bamanukanye nawe mu ijuru birukira kwa Adamu, bagiye kumva ngo nzashyira urwango, ngo nzashyira inzigo hagati y'urubyaro rwawe, hagati yawe n'uyu mugore, no hagati y'urubyaro rwawe n'urwe, ruzagukomeretsa umutwe nawe uzarukomeretsa agatsinsino. Satani yahise yifata mu mutwe, yifata ku gahanga, yumvise ko bitarangiriye aho gusa. Icyabaye n'icy'amasomo baduhaye mubare w'igatanu igice cya gatanu, ngo niki Imana yahise ikora? Niki icyo gihe umwana w'intama yari yishwe muri Edeni, Adamu na Eva batangira kujya bambara uruhu rw'intama, amaraso arameneka, ni igitambo cyatambwe, nicyo cyakozwe hariya. Umurimo watangiriye muri Edeni wo gutambirira abantu ibyaha by'abantu, wo guhongerera ibyaha by'abantu. Icyo gikorwa rero cyarakomeje, byagombaga kwerekana rero mu binyejana byakurikiyeho umuti w'ikibazo. Umuti nta wundi, intama w'Imana ukikuraho ibyaha by'abari mu isi. Twabonye muri rya somo ryo muri Yohana igice cya mbere umurongo wa 29, ni Yesu waje, ni we wavuzwe hariya, niryo sezerano ryiza cyane Imana yaduhaye. Adamu na Eva baramutegereje, bari bazi ko bazamubyara, babyaye Kayini rwose bayitera hejuru ati mpeshejwe umuhungu n'Uwiteka mwise Kayini. Yari azi ko ari umucunguzi, ariko Kayini ejo asimbukira muri umuntu we aramwica. Barategereza, ariko umucunguzi ku gihe gikwiriye n'isaha ikwiriye, umucunguzi yaraje kandi yabyawe n'umugore. Twaracunguwe. Murakoze cyane. Niba nta wundi ugira icyo avuga, twasoreza ahangaha. Nubwo icyaha cyaje mu isi, tubonye yuko intsinzi yacyo yabonetse. Reka dusoze dusaba Diane kudusengera. Diane, niba uri ku murongo twumva, wadusengera? Kandi dushimira Kamanzi watuyoboye mu cyigisho. Adusenge, turagushimye Mwami Mana yacu, tugushimye ko wabanye natwe, dushimye ko waturinze Nyagasani mu minsi isigaye nyuma y'amaso yacu, tukaba tugeze aka kanya tugihumeka umwuka wawe mu izina ryawe rikubazwa. Nyagasani Mana, tugushimye ku bw'iki cyigisho tumaze kwiga, kitweretse ko nubwo bwose Satani yamanukiye isi agashuka Eva, azi yuko byose birangiye, ariko Nyagasani ku mwisho twohereje umucunguzi, uracungurwa kugira ngo Nyagasani tuzabone ubugingo buhoraho. Turakwinginze rero ngo duhe gukomeza kugendera munsi y'ubushake bwawe, turinde ikibi n'igisa n'ikibi cyose, ukomeze kubana natwe muri byose, n'abacu bose kandi aho bari nabo ukomeze kubarinda. Tubisabye mu izina rya Yesu, amen. Amen, amen. Murakoze cyane Diane, mwakoze mwese abo twabanye muri iki cyigisho. Wakoze nawe ugikurikiye kuri YouTube. Ubaye ugize ikibazo cyangwa inyunganizi ushaka kuduha, ushobora kuyandika muri comment hasi aho ngaho, wagikurikiraniye tukazagisubiza ejo mu cyigisho gikurikiraho. Na hejo rero mu ngingo ikurikira, ijoro ryiza kubagize nijoro, kandi umunsi mwiza kubakiri ku manywa, bwo no kuvuga uburengerazuba bw'isi nka Amerika na Canada. Urakoze cyane.